Munsi ndetse isaha byibuze ubutaha ibikundanye birajya. Ubungubu ikipe y'ububuga biradutsinda man, reba ukuntu bureshya n'iyi. Reba nka kariya bajya gahagaze mu muringoti. Akuse man, ubundi ya niga bari rihe? Wa wundi utana baro. Ahubwo se reka mubaze mwana. Abana bajama turaza gukina nabo n'ubu bukwe bwawe. Kiwagira ngo kigiye mu bukwe. Ubu utari twabatsinze sete 6. Bihorere. Gora dukina n'ubukipe budatsinda nicyo nanga gusa. Nkawe uzi ko nawe ukina umukino utazi. Reba ngo kasimbutse mwana. Rebera ngo kasimbutse. Bakwiyamye rwose ibyo bintu byawe. Akira mwana. Akuse mwana wajya ureka kuza umwanagira uzi ko isabune yuri. Kandi dufite n'urwego uze ujye kuyimanura. Urwego nye. Kandi ufite n'udukweto tubiri nk'utwo ngutwo. Cyangwa nkuguranire. None se mwana udukweto tubiri uri kuvuga uri kwiyemerana twa tundi tubiri watijwe na Petit. Continue. Mureke tujye mu kibuga dukine ariko kano kajama katinze ntabwo kari buze kujya mu kibuga turi kujyana. Okay. Ntabwo njye nakinana n'uyu mujama n'izi sengeri nk'izimfashanyo z'abanyakoreya. This love is on fire, on fire, yeah. This love is on fire, on fire, yeah. Ayura, ayura, oh, ayura. Man, murashyira ugira ngo hari baro nazanye. Ahubwo mureke twitahire. Uvuze ngo nta baro wazanye? Yeah.